n'agatambaro mu mutwe nje niruko nti yagatera wasubira urugiye kwimukira barugiye kwimukira ngira no urugiye kwimukira hano hafi funguza siyi nzu ndazifite aho kurwo cyumba nararujyana nzaze nsanga ngo guhana n'umuntu ndi mugore nje kwimukira hano hafi gatoye ntago ari kure rwose buni na ntago wigize uhambira ko maze imisi uhamagara mukecu nari kuzafata kuvugana na Jenny nawe tukavuga ruvugana ikintu na mukecu ubu mubaze nari gufata abayirwariye yibereye mu ntebe yiryamiye arwaye nawe gushakuza kuvugana na mukecu mwa muvugana ibiki reka nkubwire ibi bintu si byihangana sinde gushyiraho muzamu ngo acunge ibi turabasuhuza neza abakunzi bacu bakuri Jean Bertrand Show aho muherereye hose mu bihugu byose biri hano ku isi kuri isi ya Rurema turabasuhuje cyane Reka tuvuge mu bihugu bikeya ya mu Faransa, muri Belgique, ya muri Canada, Sweden, Australia, Angleterre, ya n'ibindi byose na no mu Burundi, ya Brésil, mu Bugande, Zambia, Zimbabwe, Cameroon, ya ba Cameroon ntago twabasuhuza, turabasuhuje cyane tubahakamo. Australia abakongomani aho muri namwe mwubahwe okay abarundi by'umwihariko turabakunda cyane namwe n'ukuri Arabia Saudite Afrika y'Epfo twe nibagiye kuri ntuza kuri mu Bushinwa namwe China namwe turabakunda cyane n'ukuri muraba gaciro cyane muradukurikira no commentaries zanyu turazibona niyo mutwandikiye turabibona kandi turabakunda cyane mu byumve tukaza hano mu Rwanda rero mu Rwanda turabakunda cyane n'ukuri abiburasirazuba hariye tujye tugiye iburasirazuba bakatumenya rwose bakatwishimira cyane twagira iburengerazuba nabo bakatumenya bakatwishimira cyane amajyepfo naho sasa pyu bikaba gutyo amajyaruguru naho bikaba karusho none twaza mu mujyi wa Kigali naho n'ukuri turabakunda cyane mu byumve turabakunda cyane ariko tunyura hano henshi akaduhagarika ati turabakunda turabakurikira kandi muduhigisho za danje n'ukuri natwe biratwubaka cyane kandi bikadushimisha n'iby'agaciro rero nkomeza no kubashimira kuba mukomeza gukora subscribe comment na like n'iby'agaciro hari aho birimo kuva hari naho birimo kugera n'ukuri mu byumve ku mutima turabashimiye tubahaye peace rwose mu byumve turabashimiye by'umwihariko kandi ku commentaires zanyu niza gaciro ntabwo duhwema rwose kuzitiye tuzirengagiza kuko bidukora ku mutima kandi mukomereza aho ngaho mudusige nabandi mudutsige n'izindi nchuti nuko iyo nibya gaciro mu byumve rero turabasuhuje cyane nuko by'umwihariko ntabwo navuga ngo sinakwibagirwa bababaye hari inshuti zacu zimwe na zimwe hari abazareba ikintu kiganiro bababaye hari abandi bapfushije byinshi cyane hari ababuraye ni byinshi cyane ariko abo bose nabihanganisha mwihangane n'ukuri Yesu arakora kandi aracyari ku ngoma ya kandi nshishikariza n'abantu n'abaturanyi baturanye n'abo bantu babahe ku kintu cyo kurya kuko kurya ya ni ibintu byiza kandi no gufashanya kugera kuri iyi si kuko iyo umuntu apfuye byose biba birangiye nawe akabisiga dufatikanye dufashanye ya rero nk'uko tubimenyereye reka mbanze nsenge ibindi turabivugana nyuma mbanje gusenga Uwiteka Mana igira neza Imana nzima Imana nkuru turagushimiye kandi turaguhimbaje Uwiteka Mana tugushimiye ko isaha none aha turi aha hantu Mana ukaba twemere ko tubyuka amahoro hari benshi bapfuye hari benshi Mana bafite ibibazo bikomeye Mana twebwe waturinze suko turi beza ahubwo hari ikindi cyangwa hari ikindi kindi ahubwo izo ryari gucyubahiro ngo komeza ubane natwe rero ube alfa muri iki kiganiro ube na omega muri iki kiganiro duhambirije abazimu bose n'abazimu kazi n'abaki bose Mana turabahambirije mu izina ryawe Mana gukora kwawe kuganze urakoze kubyumvishe kandi kubikoze mu izina ryawe ryera Yesu Kristo w'i Nazareti Amena. Ya. Bakunze bacu rero murambona hano nanjye. Mukumbona hano. Nakababaro kenshi. Ya, ndababaye. Murabizi. Muzi byambayeho namwe murabizi. Ya, gusa ntago nishimye. Ntago nishimye muri makeya. Ndababaye cyane. Ndababaye. Kuko
murabizi byambayeho nagiye kubona mbona ikiganiro kuri YouTube mbona Sheri yanteze kamera ubuzima bwanjye bwose bushyira hanze nyine ariko ntago nabyifuzaga sinabishakaga njyewe ntago nari mbizi bintungura no kubibona public kandi ntago nabimbi muziho ntago nari mbi muziho na gato nisaha nonaha ntaho hari yagiye yaragiye ntago hari no kuvuga ndashaka kugira ngo mbere ku buzima bwanjye kugeza isaha nonaha uko bimeze murabona ko nananutse narashoko nkutse urya umugore ya ningenzi cyane mu buzima yego natwe turi ingenzi ku bagore ariko nabo ni ingenzi kuri twebwe niyo mpamvu mubona urabona buzima bwaje kuncanga nyine nsiga hundi hano nje nyine abana bagiye ku ishuri nta muntu numwe uri hano n'umukozi yewe n'umukozi nawe nahise mubwira ati igendere kugira ngo ejo nejo bundi shira tazongera kongera kuzumva ibindi biganiro hanze ati ngo umukozi umugize nk'umugore cyangwa se bisagenda gukena guke n'irinzu cyo kintu nihutira kwirukana umukozi kugira tahe kuko nabonaga bitashoboka cyangwa bitavamo nari ndano nge nyine abana bagiye ku ishuri mu ma internat ngengenye muri hano ubwo rero nanjye urumvirungu ntago guteka ndayigo ndateka ariko birajenana cyane umva kuva ku kazi ukaza ukagira birajenana cyane ariko ubwo rero kuntu bimeze ntabwo nshaka kuguma hano sinshaka kuguma hano wenda ejo nejo bundi ashobora no kunteza abantu bakaza cyane ko afite imfunguzo zaha ugasanga nteje nk'abantu baraje banangiriye nabi kuko umuntu niba yaranjyanye kuriya akanjyana public kuriya nk'abizi ntabwo nagira ute nanjye ntabwo byanshimisha nta n'icyizere namugirira kuko ejo nejo bundi yankorera n'ibindi yari ikintu nashaka kubabwira kugira ngo mumenye ko ngiye kwimuka ntazabibona nabi ngiye kwimuka ngiye kuva hano iyi nzu nubwo nahita nyishakira umupangayi akayijyamo itsoke ariko ngiye kwimuka ngende kugira ngo ejo nejo bundi naza ikibazo mfite nuko afite n'imfunguzo zaha ni guhindura amaserire no kugira ute byose ni depense aba ateje ariko zitari ngombwa ariko umuntu agomba kubyakira kuko iyo bibayeho umuntu nyine aradepansa okay hari ibintu byinshi adepansa bitabiri ngombwa rero ngiye kwimuka ngende ejo nejo bundi naza cyangwa nazaza cyangwa nataza ibyo nibye gusa ndashaka guhindura nanjye ubuzima bwanjye cyane wenda ntekereze aho njye ahantu numva ntuje cyangwa mpumeka neza hama no gutekereza ntekereze n'icyo nakora kindi ndebe niba byagira byavamo ntago nabashije sinzi ntago ndiyakira neza ntago ndiyakira murabizi abo byabayeho murabizi namwe ntago ari ibintu biba bipfuye koroha rero ngiye kwimura buri kimwe cyose ngende imana mfite nuko ngisenga nicyo kintu kinkomeje muri iyi minsi gusa nuko ngisenga yaba ntasenga cyangwa yaba nywa amayoga nta nubwo mba ndiho gutyo hari biba byarangije mba nagiye kwiyahuza amayoga mba nagiye ntajya mu bibi ntabwo njye njya mu ndaya ntabwo njya ngira ute ibyo byose yaba mbikora nta kintu biba byabimbwiye ibingibi ubwo rero icyo nabasabaga ahubwo rwose mukomeze mumbere ku mavi ntago meze neza ndashaka guhita ngenda kugira ngo bizagende ntazanarabukwe naho ndi ndashaka kwitsimba gutyo nimutongera kubona ibiganiro murabizi ko kamera naje kubona mbona iri hano noneho mbwira kameramani ati ngwino ndashaka gukora ikiganiro kugira ngo nereke abakunzi bacu uko bimeze kuko nabonye iriya videwo ye yashyizeho ejo nejo bundi batazagira ngo ndi umuntu mubi cyangwa cya kindi niyemeje ko nakirenzeho murabizi ko ndi umuntu ugendera ku ijambo ryanjye
rero nanze kugira ngo kibura cyaha kujya nk'umumenye ukuri ejo neje ubu bitazanyitirirwa sibyo kandi munyihanganire n'ukuri ndababaye cyane ndababaye ariko ntacyo akundi ari je mfata intuza kana nafashe intuza ifoto nafashe ya album nayo mfata album nkareba nyine nkareba agende bo ubukwe bwacu areba ubukwe bwacu nyine bika umva sinzi none nareba n'ubu ngubu n'ubu ukuntu bimeze umva biranyobeshye nibaza ati niki nakoze mu buzima niki nakoze muri ubu buzima gusa mumbabarire namwe mumbabarire nkoze ikintu kiganiro mbabaye cyane cyane ariko mubyumve cyane kuko ntabwo nayinzi ko nagera hano ngeze ahantu habi cyane hahandi aho umwana asa nk'aharira nyina niyumve umva ko binkomereye cyane rwose ngiye kureba ibintu rero nimura ngiye kwimuka ngende ubwo bindi naho imana kandi mukomeze nanga mu nsengero ufite iyerekwa ubwo nyine nawe niba yaza tukaba twiyungana simbizi ariko ntabwo ari ukomeze ngewe ya banavugishijwe nyine no kuvugishwa kwera iminsi nta kundi kwera iminsi mbanavugishijwe biba byanshanze ntago nkirya kandi nkunda nanjye ibiryo pe nkunda ibiryo rwose yaba icyayi yanekeraga icyayi muriti mu gitondo nta oke mpamagara imodoka ndebe uko yaje wenda urugira wi alo uri ku muhanda oke reka nange nzamura ibintu nta kibazo saba nta kibazo ntacyo saba ya mwabona rero umushoferi araje ari ku muhanda yaparitse ngiye kwimura ibintu mubireba kugira ngo ejo naje mutazavuga ngo ibi n'ibi n'ibi ntakosa ndimo rwose ya ngiye guhera ku mafoto ya atazana yandugiramo abantu ni babaya aho wizeye umuntu kuriya abantu ni babaya sana ikindi ni igisabo kuko kimenyetse bya mbere ikibazo kubi rwose igisabo icyo ni igisabo nicyo nyine nicyo mu bukwe murakizi ngo ikindi mbanze kujyana radiyo reka mfate n'iriya foto nyine aho nyimanure akundi matage agira nabi batanye bakundanye akundi icyo bishaka usiravamo yo noneho nayo cyangwa yajyanze nibande ku mafoto cyane kuko niyo y'ingenzi ibindi byose ndabigira ibyo ndabifata ngiye gukora ngiye kubanza nsohora intebe noneho sinzi niba wenda wagira kugira ngo nisohore ugira ya sa
ngwino mfashe mfashe tufata intebe tushyira hanze tufere kuri iyi ngiyi bacu ndimo kwimuka abibona ko ari ibibazo nyine sutabre I'm a photo. njanye ibingibi kugira ngo imbe mbishyize mu modoka ibingibi nabyo mpite mbijyanamo ya kamerama uretse mbanze mbe njyanye utu tuntu ubura ahangaha wenda atajyana ibintu hano wenda undeberaho reka ntujyanye ataza kugira ibintu ushyize mu modoka kuba njyanye amafoto I'm not going to be able to do this. Edayeri nzatwara iyi myanya ibiri niriya myanya itatu usigarana iyo umwanya umwe n'indi umwanya umwe uzashaka umugore umwe njye nzajya n'abana tujya twicara kuri izo mbakubwire n'ubundi kubana hari igishaka nashashari ko nashaka kugira ngo byibura ufashe iki imodoka ihagaze ku muhanda ugiye gupakira nashaka kugira ngo nereke abakunzi bacu wari uzi ko ndibubimenye wari uzi ko nabimenya wereka iki ndetse ko bantaye ushyize ku karubanda dore na dore rwose bakunzi bacu nimushaka namwe mubibone nubundi n'ubuzima bwanjye bwo guhera mu nda ya mama bwagiye hanze kurinda ngereye imyaka buri hanze ndarinda ngera no mu nda y'isi buri hanze ndabizi neza ko n'umurambo wanjye bakamera mani bazaza kuwufa mese sheri waretse kugira sheri n'agahararo agahararo karaje sheri ntakire
Nese neko bigenza gute? Amafoto yange. Amafoto yange. Yarawe. Yaraba Yesu we. Amafoto yange. Nese neko bigenza gute? Nako bigenza gute? Saka no kuyareba. Kanto kurebe iki? Nese neko bigenza gute? Kurebe nambaye ku kanzuda. Ayiwe. Uyu ni wa wampe mukiri. Nese neko bigenza gute koko? Gisaba tangi ukimena. Yukimena ku muvumo wacu tari kuzaba. Nese neko bigenza gute koko? Kuba ukimena. Nye neko bigenza gute? Ntano kwavuga ku kimena. Neko bigenza. Nye nari kubigenza gute ari wowe? Yukibyaza. Mwina naomu ya kui mchira. Hano hafi yote. Funguza zizi nzu ndazifiti. Ahukuru chumba nara ujana. Ndazi nsanga huko hana mwono ndi mgore mwono. Nenje kui mchira hano hafi kato ina gari kuri gozi. Uni, nana hago. Wigizu hangira. Kumazi misu hama gara. Mchechu. Nariku zafata. Mchechu za kufuga na jeni. Nawe tukafuga. Luafuga ni chini na mchechu. Nariku fata. Aba yiri kwa hiri yibere. Munewe yiri jamili. Haruguwa ina unguzo shakuza. Kufuga na mchechu. Mamu vuga ni bichi. Leka mbibiri. Sinde gushira muzamu ngo acunge ibibintu ushobora no kugenda muturanye wandabuye akabaruka bimbira reka nje wange gushaka mudugudu kwabanye kuga amategeko tutandukane kuga amategeko kandi tugabanye 50 50 tugiye ngo zafata 40 ahubwo nureba nabi nzafata 48 twari 20 ese kwanishishije irongo kugiye bite nabana ni kwanishishije irongo bajya ngo byinjye irongo se aho buri mu kabari nta bagore bariyo uzagende bakumara irongo reka nje gushaka mudugudu bakunzi bacu rero bakunzi bacu rero ntabwo ntago nshaka kugira ntago nshaka ko kwiteranya n'abayobozi bahangaha ndashaka kwita nje mu nzu nkifungirana cameraman tujye mu nzu turebe ikintu ntago nshaka kugira ngo ibintu bibe rwaserera hano abantu bose batukote bagira uti ndashaka kugira ngo nikwifungirana nibaza base bakomanga basanga n'ano muntu haje ntago nshaka ko hari ikintu na kimwe baza kumenya ibi bintu umuntu umuntu wenda babisubize mu nzu abisubije mu nzu byibura bazi mfasha tugire bataraza nabisubize mu nzu wenda umuntu ataraza byibura umuntu atuze